sibyo? Yego. Anita dukora ibishoboka byose Anita umugore wawe. Ariko noneho bive mu magambo bijye mu bikorwa. Njyewe icyo nsigaje ntekereza ngiye kubanza menye uriya muhungu Anita akundana nawe. Ubufasha bwose bizagusaba ubona budashoboka kuri wowe uzambwira, ariko uwo mushenzi tumumenye. Ubu niyo gahunda ihari, ni nayo yihutirwa. Njye ndi tayari pe. Mushenzi ngo ko wanyizeye n'ubundi ndacyari ufitanye nawe ibyiringiro n'ibyizere turacyabifitanye. Ntabwo umuhungu erega ntarereka nkubwira re nuko nawe uri gushyiraho panike y'ubusa. Uriya mutipe nta kintu akurusha. Narabikubwiye ngo ntabwo mwakompeta. Umukene gute se mukompeta n'umukene? Icyandusha nyine nuko Anita mukunda. Ubwo rega urukundo. Ariko urukundo ni iki? Anita numara kumufata gutya mu kaboko kawe ko nawe ubwawe ushobora gukontorora urukundo. Impamvu nuko yakuriye wenda niwe yabonye kuko ari yeshuro ye ya mbere. Ntabwo aramenye uburyo utanga keya, ntaramenye uburyo ushobora kumwitaho. Sibyo? Bira nibyo yabashije kubona byako gahungu gacuruza runo. Ariko bakakanye na ngiye numva nakure mu mutima ntari impamvu yo gukaraba amaraso yabariye abantu yiriyangegera. Amafaranga yakora buri kimwe cyose. Amafaranga yahindura ubuzima. Ikitugoye gusa no kugira ngo tubanze kumenera muhungu ninde. Bakunzi b'inzira y'umusaraba bashujeho muri hose mumaje kubona ko noneho angaye ibintu bitoroshye mumaje kubona kwanga wita Fabiola ndetse na Are bamaje kubafata umwanzuro ukomeye cyane wita Fabiola akomeje kugenda abwira Are ati ngiye kuba namenya umuntu ukundana na Anita, ngiye kuba namenya uwo muhungu ukundana na Anita. Yisumva ko n'umuhungu ni Are asamubwira ati ubufasha bwose uzakina cyangwa ikintu cyose uzakenera uzambwire nzagufasha, ariko iyi nyana yimbwa ngo ikundana na Anita yose tuzayimenya. Ese bizagenda gute umunsi Fabiola yamenye yuko Anita akundana na Emile? Bizagenda bite noneho bizacura iki noneho kangaha? Ari benshi mufite amatsiko kandi benshi mukomeje kugenda mwibaza ukuntu bigiye kuba byagira gusa ngiye kubona kumana amatsiko. Mbere yuko dukomeza agira ijambo rimwe ubwira Are ndetse na Fabiola kuko muri kubona ko nta keza kawo kandi muri kubona ko bakomeje kugenda bapanga imigambi mibi yo kuba bagira nabi umuhungu ukundana na Anita. Ese bizagenda bite umunsi bamenye yuko ari Emile umwanzi wo ukomeye cyane, umwanzi wo ukomeye cyane ukundana na Anita? Kandi murabizi neza yuko uwo bita Emile ndetse na kamarade abanzi bakomeye cyane bo kwa Nyantambara, kandi murabizi neza ibintu bagiye bakora Fabiola, murabizi neza ukuntu bangaga Fabiola cyane ndetse murabizi neza yuko babigize gushimuta Nyantambara bakamukubita bakamuvuna akaguru. Ese bizagenda bite noneho angaha? Ukuri ni kumara kumenyekana Anita nawe akamenya yuko uyu muhungu yakunze Emile ari we wakubise mama akamugira ko ari we wakubise mama akamuvuna akaguru. Ese nawe uri kumva Emile azatsindira Anita cyangwa Are azatwara Anita? Ese Anita namara kumenya ukuri kose, Anita namara kumenya yuko ari Emile wakubise mama akamuvuna akaguru ndetse Emile ndetse akamade bashaka ko bashira umuryango we wabo hasi, urumva Anita azaguma gukunda Emile cyangwa Anita azahita ajya ku ruhande rwa Are? Nawe ushaka kujya muri comment ukagira ijambo rimwe utubwira ndetse ukagira n'ijambo rimwe ubwira Emile ndetse na Anita kugira ngo ibintu bikomeze kuba byarushaho kuba byagenda neza muri ino filime. Inzira y'umusaraba ko ndabizi yuko ari benshi mukomeje kugenda mwibaza kandi ari benshi mufite amatsiko menshi cyane muri ino filime. Inzira y'umusaraba gusa ndagira ngo ko ngiye kubona nakomana amatsiko kandi byinshi ukomeje kugenda bibaza byose ugiye kuba wasobanukirwa niba ugeze aha bwa mbere nyaboneka gerageza unkande subscribe nongize ubasha no kuwajya muri comment ugira ijambo rimwe ubwira uyu Are ndetse na Fabiola kugira ngo babashe kuba bakwisuraho kuko ibintu bari gupanga uri kumva ko atari ibintu byiza cyane kandi uri kumva ko ari imigambi mibi cyane, uri kumva yuko nakeza ka uri kumva yuko bakomeje gupanga kuba bakwivugana umuhungu ukundana na Anita. Gusa ubo bazi bari gupanga kwivugana ntago bazi yuko ari inkazi, ntago bazi ko ari igikoko kubarusha, ntago bazi ko ntabwo bagira kandi ntago bazi ko ari we bazunze. Ese bizagenda bite umunsi Fabiola agiye kuba yakora ubushakashatsi akamenya yuko umuhungu ukundana na Anita ari umwanzi ukomeye cyane kandi umuhungu ukundana na Anita ari Emile? Murabizi yuko bita Fabiola umwanzuro wose yihaye ndetse intego zose yihaye birangira n'ubundi azigezwa, kandi ibyo yiyemeje byose birangira bikunze kandi byose arangira abigeze. Urumva rero niba yiyemeje kuba yakora ubushakashatsi ndetse akamenya umuhungu ukundana na Anita, urumva yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byamenyekana kandi ibintu bigiye kuba byagaragara. Ese ko twamaje no kubona ko ahangaha wita Anita amaje kuba yabwira Emile ati uzazinge kuba nakwereka mu rugo, uzaze nkujyane mu rugo mama wanjye akumenye kuko mama wanjye ashaka kuba yareba umuhungu dukundana. Ese bizagenda bite umunsi Emile yageze kwa Nyirantambara, umunsi Emile ageze ku muhanda akabona yuko agiye kuba yakwinjira kwa Nyirantambara? Noneho kangana navuga yuko ivumbi rigiye gutuma kuko navuga yuko noneho angaha umuriro ugiye kwaka, noneho ko navuga yuko uwo bita Emile agiye kuba yagira agenda gakomeye cyane, kandi uwo bita Emile agiye kuba yamera nk'ukubiswe n'inkuba namara kubona yuko yakunze umukobwa wa Nyirantambara, namara kumenya yuko yakunze
ati umukobwa wo kwa Rugema noneho azabyitwaramo gute? Ese Emile azahita afata uwuhe mwanzuro? Ese Emile azahita afata umwanzuro wo kuba yareka gukundana na Anita, cyangwa Emile azashaka ukundi kuntu abigenza kugira ngo murabizi ukuntu Emile akunda umukobwa wa Nyantambara, murabizi ukuntu Emile akunda Anita cyane, ndetse ngira ngo mwabonye umunsi Anita abwira Emile ati mu rugo bashaka kunshingira undi muntu. Ngira ngo wabonye ukuntu bita Emile yihebye, ngira ngo wabonye ukuntu bita Emile yatangiye kumererwa nabi cyane, yatangiye kumva atari guhumeka kubera yuko akunda Anita cyane. Ngira ngo mwumvishe ko angaho bita Emile yavuze ati naho kugira ngo mbeho nafite Anita ikiruta napfa, kandi twamaje no kubona ko angaho umuntu w'umuhungu wacu ngo ni Are niwe yamaje kuvuga ati no kugira ngo Anita no kugira ngo Anita atazaho umugore wanjye, no kugira ngo Anita agende ntazaho umugore wanjye, kiruta nzapfira hano muri Afurika. Ese bizagenda bita hagati y'aba bahungu babiri ndetse Are ndetse na Emile, ninde uzatsindira Anita? Nawe nicyo kintu uri kwibaza, kandi nawe nicyo kintu ufitiye amatsiko menshi, kandi nawe nicyo kintu ukomeje kugenda wibaza, kandi nawe nicyo kintu utegereje kuba wareba, kandi nawe nicyo kintu uri kugenda wibaza cyane, ndetse ukomeje no kugenda wandika muri comment uvuga ati ibigaragara nuko Emile atazatsindira Anita. Ese nawe niko ubona Emile atazatsindira Anita, cyangwa Emile bizarangira ari we utwaye Anita? Kubera ko murabizi neza yuko Anita namara kumenya ukuri kose, Anita namara kumenya yuko Emile ari we wafashe mama akamugira kuri akamukubita akamuvuna akaguru, ese urumva ari Anita? Ese urumva Anita azakomeza gukunda Emile? Nawe ushyira mu mwanya wa Anita nurangiza utubwire, ese aba ari wowe wakwemera gukomeza gukundana n'umuntu wakubise mama akamuvuna akaguru? Ese urumva bizagenda bite? Kandi tubizi neza yuko angaha ibintu bitoroshye, kandi tubizi neza yuko bita Emile akunda Anita cyane. Urumva ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda nabi, kandi noneho ibintu bigiye kuba byahindura isura. Ngomeje no kubona ko bita Iribagiza nawe akomeje kugenda abwira Cyusa ati ntago nshaka yuko tuzakora ubukwe, ntago nshaka yuko tuzajya gushyingiranwa, kuko ndi kubona nshaka kubana, ndifuza kubana nawe tutagiye gusezerana mu murenge, cyangwa tutagiye gusezerana imbere y'Imana, kubera yuko ndagukunda cyane kandi sinifuza yuko inda yagaragara tutari twabana. Ese bizagenda bite ko tubonye kwanga bita Iribagiza nawe adashaka kuba yakora ubukwe, kandi Cyusa tumaje kubona ko komeje kugenda babwira ati mbabarira ukora ubukwe, kuko ntago twabana tutakoze ubukwe ku bantu nkatwe, ntago ibyo bintu byabiciye mu mucyo, ntago ibyo bintu byaba byumvikana. Gusa hangaho bita Iribagiza yarihaze, uwo bita Iribagiza ari kubona inda iri kugenda igaragara cyane, kandi ari kubona inda iri kugenda igaragara kurushaho, kandi mwamaje no kubona kwanga kwa Nyantambara nabo bakomeje kugenda bibaza bavuga ati se no kubera iki uwo bita Iribagiza dushaka kugira ngo abane na Cyusa batakoze ubukwe? Niye mpamvu gusanga muri kubona ko noneho ahangaha ibintu bitagiye kuba byagenda neza. Ese uri kumva Iribagiza kuba agiye gukora ubukwe na Cyusa, kuba Iribagiza agiye gukora ubukwe na Cyusa batagiye kuba basezerana, urumva ari cyo kintu cyanya cyurumva ari ikintu, urumva ari ibintu bizima? Ese nawe ushyigikiye Iribagiza ko yabana na Cyusa badakoze ubukwe? Dore ko ahangaha navuga yuko bita Cyusa yateye inda Iribagiza, bigaba biri gutuma na Iribagiza nawe ashyirwaho pressure cyane, yumva yuko agomba kuba yabana na Cyusa, ariko utekereza yuko ibintu byo gutegura ubukwe, kujya gutumira abantu ndetse no kujya gukora amakada byatinda, rero agahitamo kuba yajya kubana na Cyusa batagiye kuba basezerana. Urumva ko noneho ahangaha hari ibintu byinshi cyane bigiye kuba byatangira kugaragara muri no filime Inzira Y'Umusaraba, kandi bizigare benshi mukomeje kugenda mugira amatsiko menshi cyane. Mbere ko dukomeza rero ndagira ngo ugire ijambo rimwe ubwira uwo bita Isimbi, ntugende utagira ijambo rimwe umubwira muri comment, wamugira inama cyangwa ikintu umutekerezaho. Ese urumva Isimbi akwiye kuba yatanga umwana? Urumva Isimbi igitekerezo cyo kuba yatanga umwana bakamuha kwa Cyusa bakamujyana muri Amerika, urumva ari byo? Nawe jya muri comment tubwire nimba koko nawe wumva yuko Isimbi akwiye kuba yatanga umwana we, cyangwa Isimbi gutanga umwana adakwiye kuba yabikora, kuko muri kubona ko hangaho kwa Nyantambara ndetse na Rugema bakomeje kugenda babwira Isimbi ati ugomba kuba watanga uwo mwana bakamujyana muri Amerika ku itegeko ryacu, twebwe ntago tukwinginga, ntago tukomeza kuguhata, kuko uri umwana wacu, tugomba kugutwara uko tubishatse, kuko twarakubyaye ntago dutegeka. Ese uri kumva Isimbi akwiye kuba yarekuza umwana we, cyangwa Isimbi akomeza guhane ku mwana? Murabizi intambara Isimbi yagwanye, murabizi ibintu Isimbi yaciyemo, murabizi ko Isimbi yaturutse iwabo akajya kubaho akimara kutwita, murabizi ibintu byabaye. Ngira ngo abantu mwarebye ino filime guhera kuri episode ya mbere, murabizi byose umunsi Isimbi atwita, murabizi byose byagiye biba. Urumva rero ko ahangaha ari ibintu Isimbi adashobora kuba yakumva, kandi ari ibintu Isimbi biri kuguma kumugora cyane, ari kuba yabura amahitamo, ari kubura icyo yakora. Ese bizagenda bite noneho ahangaha Isimbi azemera kuba yarekuza umwana we? Nawe ushobora kujya muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira Isimbi cyangwa ukamugira inama. Ese wowe uri kubona Isimbi akwiye kuba yatanga umwana we? Nyamuneka nawe jya muri comment ubashe kuba wasigamo igitekerezo cye, kandi nkubwira yuko ngiye no kuba nasoreza ahangaha. Mbere yuko nsoza ndagira manze gushimira yo nkurikiye kugeza ku musozo, kandi nkubwira yuko ngukunda cyane, kandi nkomeje kugenda nkugezaho byinshi kuri
filime Inzira Y'umusaraba. Rero nyaboneka niba ugeze aha bwa mbere ko utari wankandira subscribe iba mu ba mbere ikanda subscribe ubundi dukomeze kuba twagendana kandi dukomeze kuba twabana neza umunsi ku munsi kuri ino filime Inzira Y'umusaraba, ko muri kubona ko ibintu biri kuguma kuryoha cyane kandi ubita Rugemwa nawe ubwoba bwamutashye, Rugemwa ubwoba bwawe ubwoba. Ndabakunda cyane kandi baza ku mutima. Ciao ciao.